twongeye kubaha ikaze bakunze mwese ba Kigali Magics, aho muherereye hose turabasuhuje cyane ndetse tubaha ikaze muri aka kanya. Akanya tujye kubagezaho amakuru yiriwe aserekera ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga, dore ko ariho hatandukanye hakunda kunyura amakuru agenda yibanda ku myidagaduro, amakuru menshi avugwa muri siporo ndetse no muri politiki, ubukungu n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Amakuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi, gatanu kuri gatanu. Muntu wese ugeze ahangaha ndakwibutsa gukanda subscribe niba ari ubwa mbere ugeze ahangaha, kugira ngo inkuru tugenda dutegura umunsi ku munsi zijye zikugereraho igihe ndetse ubashe kuzibona nta handi hantu biciye zikugereraho igihe, ndetse akaba ari inkuru dutegura twibanda ku myidagaduro, amakuru y'imikino ndetse n'inkuru ziba zitangaje utapfa gusanga ahandi uretse hano gusa kuri Kigali Magics, nta handi hantu wabikura n'umwihariko wacu. Ndakwibutsa gukanda subscribe, kandi like ibiganiro byacu, de comments mu nyunganizi aho hasi, kuko bidufasha gutegura neza ibiganiro tugutegurira umunsi ku munsi, ndetse bikanatwongera ubushobozi mu byo dukora umunsi ku munsi, tukabasha gukora neza ndetse tukabasha kubagezaho amakuru acukumbuye, amakuru twigerera ku isoko ndetse amakuru tuba dufitiye ibimenyetso cyane cyane, dore ko ari umwihariko wacu nka Kigali Magics. Kuri uyu munsi rero tugarutse kugira ngo tubagezeho amakuru yiriwe aserikira ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, yaba mu gihugu cya Uganda ndetse no mu bitangazamakuru bitandukanye hano mu Rwanda. Akaba ari inkuru tugiye kubagezaho ivuga ku muhungu wa Museveni cyangwa se Perezida Museveni ariwe Kainerugaba, dore ko ari umusore cyangwa se umugabo ukunze kugarukaho cyane mu bitangazamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane urubuga rwa Twitter, akunze kugarukaho cyane atangaza bimwe mu bitekerezo bye ndetse abantu bakagenda bivugaho ibintu bigiye bitandukanye bitewe n'uko ari umuntu ukunda kuvuga cyane ndetse akagenda avuga opinioni ze aba afite ku bintu runaka biba bigezweho. Kuri ubu ngubu rero ingingo itugaruye muri aka kanya ni ukubagezaho inkuru yakomeje kugenda ivugwaho n'abantu benshi cyane, ubwo Kainerugaba cyangwa se Muhoozi Kainerugaba yaraje kuri Twitter mu masaha ya saa 8 cyangwa se saa 7 aho ngaho, ndetse aza kugira agafoto ashyiraho, agafoto kajya kavugisha abantu benshi bagiye batandukanye binatewe n'amagambo yagaherekesheje agenda agaruka ku mugabo uzwi nka Bobi Wine ndetse wanahatanye na se matora y'umukuru w'igihugu ashize mwaka ushize, dore ko ari amatora ndetse yaje no kuba imvururu zigiye zitandukanye bitewe n'uko uyu muhanzi cyangwa se akaba na kandida perezida wahatanye muri ayo matora ashize wanahatanye na perezida Museveni, kuri ubu ngubu akaba ari umugabo ndetse ukunzwe n'urubyiruko rugiye rutandukanye mu gihugu cya Uganda, ndetse byinshi byagiye bikomeza guteza imvururu bitewe n'uko na Museveni nawe atamworoheye bitewe n'uko nawe afite abenshi bamushyigikiye mu gihugu cya Uganda, byanaje no kuvamo ko ari nawe watsinze amatora ku nshuro ya kenshi cyane mu gihugu cya Uganda. Kuri ubu ngubu igikomeje kugarukaho cyane ni ifoto Kainerugaba yashyize hanze, dore ko kuri ubu ngubu hagenda hibazwa cyane Kainerugaba niba mu mwaka w'2026 ubwo amatora muri Uganda azaba agarutse ku yindi nshuro, niba koko ariwe mukandida ukwiye ushobora kuzasimbura ise ku ngoma ya Uganda, dore ko ise amaze igihe kinini ndetse bikaba bivugwa ko ashobora kuba atazakomeza kuyobora igihugu cya Uganda, abenshi bakakomeza kugenda bashyira mu majwi uyu muhungu we Kainerugaba ko ashobora kuzaba ariwe ahita asigira ubutegetsi, ndetse ko ise mu buryo ashajemo adashobora gukomeza kuyobora igihugu cya Uganda, dore ko amaze gutakaza ubushobozi cyangwa se imbaraga yatangiranye kuri ubu atarizo mbaraga afite, nyamara abenshi bagiye bavuga ko mu bihe bitandukanye yagiye afasha uyu musore we cyangwa se umuhungu we kuba yagira imbaraga zishobora kumufasha muri politiki, ku buryo aramutse amusigiye kuyobora igihugu cya Uganda abona ko afite ubushobozi buhagije bwo kuba yayobora iki gihugu, ndetse akaba yagira aho akigeza agakomereza mu murongo ise yaba yarasizeho atangiye cyangwa se agakomerezaho kugira igihugu cya Uganda, byaba mu bijyanye na politiki mpuzamahanga, yaba mu bijyanye no guteza imbere igihugu mu rwego rwa politiki mu bukungu, mu bintu byinshi bigiye bitandukanye. Izo nkuru rero zikomeza kugenda zigaruka kuri Kainerugaba, ndetse bizitanasibye kuzanamo Bobi Wine, dore ko nawe ari umugabo ukiri muto, ukiri mu myaka mito, ubona ko ari generasiyo zijya kwegerana, ndetse abenshi bakaba bakomeza kugenda babahuza bavuga ko ubwo umwaka wa 2026 uzaba ugeze babona aribo bakandida babiri bashobora kuzaba bagezweho ndetse bashobora kuzaba aribo bahatanira kuyobora iki gihugu mu matora ndetse azaba agezweho icyo gihe.
Kuri ubu ngubu bikomeje kugarukwaho n'Abagande benshi ndetse n'ababikurikiranira hafi yaba abo mu karere k'Iburasirazuba ndetse n'abandi muri Afurika bakomeza kugenda bakurikiranira hafi iby'aya matora muri Uganda ndetse n'abanyapolitike bakomeza kugenda bagarukwaho bakomeza kugenda bacungira hafi muvoma cyangwa se ibikorwa bya Kainerugaba ndetse na Bobi Wine hafi aho ngaho udakunze gucana uwaka n'inzego z'umutekano za Uganda bitewe n'abayoboke be bakomeza kugenda bahurira cyane cyane mu bintu mu bikorwa bigiye bitandukanye n'igisirikare ndetse n'igipolisi by'umwihariko bashinzwe umutekano w'igihugu cya Uganda bakomeza kugenda batabyumva kimwe. Ibyo rero bikomeza kugenda bigarukaho cyane n'abantu benshi babakurikiranira hafi bakomeza kugenda bavuga ko bitazoroha kugeza muri uwo mwaka dore ko uwo mwaka w'amatora witezweho byinshi cyane ndetse hakaba hataramenyekana kuri ubwo ngubwo niba koko Kainerugaba azasimbura se ku butegetsi cyangwa se Bobi Wine kuri icyo gihe azaba yamaze kugira imbaraga zishobora kumwinjiza mu ngoro ishyiraho amategeko cyangwa se mu nzu ya mbere muri Uganda ndavuga presidence ya Uganda akaba yasimbura Museveni umazeho imyaka myinshi cyane. Kuri ubu ngubu rero Kainerugaba yagarutse mu itangazamakuru aho ndetse ni ku rubuga rwe rwa Twitter yaje gushyiraho ifoto yashushanyijwe n'umuhanzi wo muri Uganda uzwiho gushushanya ukora ubugeni ariko binyuze mu mashusho witwa Kintu dore ko yashyizeho ifoto maze anayiherekesha amagambo yanditse benshi bakomeje kugarukaho kuko yabaga asa naho ari gushotora uyu mugabo Bobi Wine dore ko anakunda kumwita murumuna we cyane cyane ko urumva ko ari ibintu bisa no kumusuzugura benshi niko bagiye bigarukaho mu butumwa bwagiye guherekeza iyi nkuru yari amaze gushyira ku rukuta rwe rwa Twitter ndavuga Kainerugaba yashyizeho iyi foto maze yandikaho amagambo agira ati me and my young brother Kabobi are queuing over who can film my father's shoes thanks for the best artist in Uganda Kintu arangije ashyiraho utusinye two guseka cyangwa se twa tu emoji baherekesha ifoto ibigaragara ko yaba ishimishije cyangwa se isekeje muri make mu magambo cyangwa se mu busobanuro dushobora guha aya magambo yashatse kugarukaho yagiraga ati njyewe n'umuvandimwe wanjye cyangwa se murumuna wanjye Kabobi ubwo yavugaga Bobi Wine aha ngaha arumva ko asa n'uwamumwandamane andastimatinze ukuntu asa naho yamucesheje make yamwita murumuna we avuga ko we na murumuna we Kabobi bari barimo barwanana cyangwa se batongana bavuga bibaza ushobora kuba yafitinga mu kirenge cyangwa se mu nkweto za Perezida Museveni ari we se wa Kainerugaba ndetse ashimira uyu mu artiste cyangwa se uyu muhanzi ukora ibijyanye n'ubugeni bwo gushushanya amafoto agiye atandukanye ariko atanga ubutumwa ari we Kintu. Iyi foto akimara kwishyira hanze ndetse yanditse aya magambo abantu bakomeje kugenda bavuga byinshi bigiye bitandukanye kuri uyu mugabo ndetse bibaza koko niba intebe y'ubutegetsi igomba kuzasimburwa ho n'umuhungu we ndetse bakomeza kugenda bibaza niba bwaba ari ubwami azaragwa cyangwa se niba ari ibintu by'imiryango dore ko nanone muri iyi foto harimo amagambo agiye atandukanye abantu bakomeje kugenda bavuga ko Kainerugaba yaba ari we waba aranyuze muri uyu muhanzi kugira ngo akore ibi ngibi mu rwego rwo gushotora Bobi Wine ndetse biteze ibyo Bobi Wine azagaragaza cyangwa se azasubiza uyu mugabo. Muri iyi foto hagaragara uwo twakwita nka Bobi Wine avuga ati this is my size keep off bisobanuye ati iyi niyo nkweto yanjye ikwiriye niyo ikwiriye kuyambara wowe vaho. Nanone bikagaragaza Kainerugaba yicaye ahantu ku kintu twabona nk'igitabo cyanditseho Beta Uganda asubiza Bobi Wine amubwira mu magambo ye ati easy bro it's not my fault it's my genes. Ubwo basaga n'abatunganira uru rukweto rwa Museveni bibaza muri make ushobora kurwambara rukamukwira cyangwa se rukamubera bisobanuye mu magambo manini cyangwa se mu busobanuro burambuye ko ese ninde ukwiriye kuyobora Uganda mu gihe kiri imbere nyuma y'uko Museveni azaba atagifite ubushobozi cyangwa se azaba avuye ku ngoma nyuma y'imyaka myinshi
mu byukuri urumva ko Bobi Wine yavugaga ati mu byukuri ni njye ukwiye kuyobora Uganda, ndetse undi nawe akambwira ati mu byukuri ihangane musaza cyangwa se ihangane rwose si njye wabyiteye, ahubwo niko navutse cyangwa se kuba mfitanye isano na Museveni nibyo byonyine bishobora kuba bitera ibingibi byose. Nyihanganira rero inkweto ni njye ukwiriye kuyambara. Akaba ari amagambo yashimishije abantu benshi cyane, ndetse bagiye bagarukaho bibaza byinshi cyane, dore ko bikomeza kuhwihwiswa ko Kainerugaho mu minsi ishize yaba yarasezeye mu gisirikare kugira ngo atangire kwitegura kuba yazayobora iki gihugu, atangire kwegera abaturage mu buryo bugiye butandukanye, ndetse atangire avive umwuka wo hanze w'abanyapolitiki atari mu gisirikare cya Uganda. Ni ibintu byakomeje kugenda bivugaho cyane, ndetse tugikurikirana kugira ngo tuze kumenya byinshi kuri ibi ngibi, tuzakomeza kugenda tubabwira byinshi kuri ibi ngibi, ndetse n'ibyo Bobi Wine ateganya kuzasubiza nabyo tukazagaruka tubabwira byinshi kuri ibi ngibi. Bakunzi ba Kigali Magic Scene, niyo nkuru twari twabateguriye kubagezaho kuri uyu munsi, dukomeza kubibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo dukomeze kubategurira ibiganiro byiza byinshi tugarukeho umunsi ku munsi. Turabashimiye, inkuru nk'izi ngizi nakagaruka kuri Kigali Magic. Ciao ciao. We'll be right back.